Atangaza amagambo akomeye cyane yatumye abantu benshi bikangamo, imitima irashikagurika, abantu ngo ipare baradasinzira na zayo hose ngo baba bataryamye. Avuga ati yaba ari twe. Ngo abantu bakoze campaign nziza muri Champions League. Cyane. Abafana ba Manu babonye batebya ngo ubwo yongeyemo Champions League ngo Bruno ari safe. Uti ngo ameze neza cyane. Ngo ntabwo ariwe yavuze. Yagize ati ku munsi wo kuwa kabiri. Ubwo ni nyuma y'amatora. Yewe, nyuma y'amatora. Amatora ari ku cyumweru. Ari kumva ati tuzatanga bid ya miliyoni 150. Cyakora Perez nawe. Uri kumva, ku mukinnyi mwiza cyane kandi wo mu ikipe nziza ya Champions League. Ndasubiramo: ku munsi wo kuwa kabiri tuzarekura bid ya miliyoni 150 ku mukinnyi mwiza cyane kandi wo mu ikipe nziza ya Champions League. Umunyamakuru ati se uwo mukinnyi yaba akina hehe? Turi kujyana? Nanjye haricyo nenda kukubaza. Cyane rwose. Shafura, nugisubiza ndakwemera. Perez ati nta icyo navuga ni kimwe, nuko uwo mukinnyi ntabwo akina muri Premier League. Sibyo? Yego, ubwo iyo ni hint ya mbere. Iyo ni hint ya mbere. Sawa. Ni umunyamakuru anamentioninga amazina. Ese mu bavugwa ntabwo bari ba Erling Haaland n'abandi batandukanye? Na ba Rodri wenda ubwo. Ati reka reka. Uti se ni Olise wa Bayern Munich? Ati ntabwo ari Michel Olise. Ati ariko ntibikura ko ari umukinnyi mwiza. Turi kujyana? Perezida arahaguruka arigendera. Ibinyamakuru si ukwandika, birarundanya icyo bita ama headlines, sibyo? Yego. Uwo mukinnyi, abakunzi bacu, twebwe rero icukumbura ryacu Aha. Tutarahagera. Tutarahagenda, nta kibazo, tutarahagera. nta kibazo. Ikibazo cyanjye. Yewe. Amakipe abiri yahuriye kuri finale ya Champions League. Arsenal Ntekereza na ko Paris Saint-Germain.